Byihorere ariko winkanga, Nyine man. wibikomeza. Umva, umva, ariko wibikomeza. Byihorere ko Njyewe wibikomeza. Inzoga Njyewe menyesha. ibyo ndi kukubwira ni business, ni business. Inzoga Iyi ni wayishe. business. Inzoga wayishe. Ni business umukire. Oya, inzoga Njyewe mugoba. Njyewe ndatabaza, ndatabaza, njyewe ndatabaza, mubikomeza. Njyewe ugomba kwishyura aya mafaranga, amafaranga ugomba kwishyura. Uretse wakira. Njyewe ugomba kwishyura, ugomba Umva koko, kwishyura, njyewe ngwino ugomba hano. kwishyura. Ngaho icara, icara ngaho byarangiye. Okay, urakoze, urakoze, ngaho rekera aho. Man, icara. Waretse. Kamase nani mu mutwe? Oya, mu mutwe yihorera. Man, ibi bintu urimo ukora bibaho mu kabari, niho bakorera massage, man. Mbonye nkurabure. Reka, reka. Mbaze. Man, ujye Uretse ubasiriye. Uretse nkubwire nyene. Wapi? Ugenda gake. Man, mu kabari ntabwo ariho Umugore ko bakorera wagira ngo ni massage. icyorezo. Ubu se urabona mu buriri buzanshobora wewe? Urabona uzabikora neza? Okay. Wagiye neza tukabikora It's neza. okay, ntacyo wansohokanye, ngaho basi byihorere. Reka nkwereke rero. Umva nkubwire, umva nkubwire. Uretse kwicara, nako uretse kugenda, ube wicaye gatonya, none nkuzane ya komande ya kabiri kugira ngo mpite nishyura rimwe, duhite tugenda. Sibyo? Man, n'ubutaha ujye ubaseriye. Ngwino nyine wicara hano. Nyine ndekura nicare. Yicara. Fata hano. Burya ukora gutya. Kuki uri guhagarara hirya? Nanjye ngiye kugufata gutya. Wari umeze neza rero. Ko utamasa n'inda yanjye n'amabere yanjye? Amabere se, amabere wowe uyibona cyangwa mu gatuza? N'amabere yanjye n'inda ndashaka kubikoraho. Mu bitugu ho yihoreye, ntacyo bitwaye, amasaha ngakunda. Rero nawe urimo urangora, waretse nkakora ibyo Ukore nzi. kora mu matwi. Nyine reka nkore ibyo nzi. Ukore no mu misaya no mu matama, ahantu hose. Ko mbona utangiye kuzana impfi? Sawa, musereveri arihera. Sereveri we! Tuzanira akandi kanoresi. Gira manager. Yewe, tuzana akanoresi gakonje. N'imyenda mu ntoki, akaranayishyura, arayishyura. Kisi kiri hehe? Hano twabuze icyo kwishyura. Ese ndakomeza we kuri kunywa se? Ahubwo reka nkwerekeye. Dore urebe, man, uyihorere. Kunywa inzoga si ikintu. Aho ndebera akayimazemo se, ndatereka ivide gusa. Mbese ntabwo irimo hano? Ntabwo wanywesha, reka, reka, man, avuta. Zana byeri imwe. Zana byeri imwe. Shyira hano, man, uri kuyimena. Zana byeri imwe ya Knowless ikonje. Ibyo bintu ntabwo ngende, ntabwo njya mba romantique. Shyira hano ndinywera, waretse utumena iki kirahure, man. Ariko umutipe ntabwo ndebera. Kandi uratuma Atangiye imeneka. kuyimenaho. Mbese ubwo Ngaho reba. Waretse nkagusomya se, ubundi ukagaruka. Shyira hano ndinywera. Akira ngusome. Man, shyira hano. Soma ariko, wa mukobwa we. Shyira hano, man. Si ubundi uri proud yanjye, ko mbona abakobwa b'iyi minsi Shyira hano barananiwe. nyine. Somaho ubundi Oya, nyisi. wa. Ntabwo ndayishyira hasi udasomyeho. Okay, ngaho nyine wimfata gutyo nk'ikiziriko se. Ya, vuba vuba rero usome. Man, Kuko we wagira ngo uyu mutipe ari no kunyita. Kuko niwandongora, njye nakurongora. Ongeraho gake. Ongeraho gake. Ujye usoma. Niba ari ukuri isugi, sha nawe usigaye ngora pe. Tureke mufashe rero. Yego, uri igisubizo cyanjye, humura. Rero amaribori uje amaribori mu ntege, reka ndakwemera. Uyu mwana ni mwiza pe. Reka nguhanagure sha. Ariko ntukazajye unca inyuma, ndabizi neza ko muri iyi minsi abagabo basaze, maze iminsi bagushakisha. Zana Knowless ikonje. Genda uyizane. Genda uyizane. Zana Knowless ikonje. Shure, wari umeze ute se? Ko nshaka kuzajya mukora aka massage. Nambaye imyenda ye. Kamukorera aka massage. Hanyuma se? Ese ko mbona kuno Oya, wana. Kuno kuboko nkoraho nkabona uri. Mwana wagereka. Yego, umugore mwiza umuntu aba agomba kumwitaho. Byiza. Ufite massage pe. Ega buriya ninjye mugabo w'icyerekezo, ninjye mugabo uzagukurakuza. Gukora. Cyane rwose. Ni ukuri kw'Imana nakubeshe, njyewe nta kintu mfite ndi kunywa kandi natumye abasereveri hano. Amafaranga arahari. Sinzi impamvu rero ngiye ndi gukora bino bintu byo kuba nta cupa mfite hano. Sibyo ntibibaho. Abantu batakira abantu ubundi babaho. Mubwire mwana, genda sereveri we. Mufate. Bwira uriya museriveri aza dukurikirane. Nta kibazo, agiye kuza. Sheko wari unkumbuye, sibyo? Turahita tujya hahandi, sibyo? Turahita tujya hahandi, sibyo? Turabikora neza, ndaza kugushimisha, ndaza kuguha keya, ariko ujye uba proud yanjye. Okay. Ngo arakamwibye, ngo arakamwibye, ngo arakamwibye. Muranyiba nyine. Nanjye uraza kuntamika mu kanya, ubanza n'ibintu, sibyo? Ubwo gahuye n'icyamamare Kayusi, buriya ntabwo yoroshye, baramuzi ahantu hose, yakoze amabara menshi fo. Reka se. Ariko nyine ninjye uba ugomba kubikora neza, ariko ubundi reka mubwire, utarahura nanjye, abo ahuye nabo si bagiye bagupfubya koko mu rukundo? Bamfubya? Si bagiye bagupfubya. Ushingiye ku ki? Nyine kubera ko batari bazi nyine gahunda. Hari ukuntu nyine umusore atereta umukobwa atazi nyine kubikora neza, kandi mu by'ukuri hari ukuntu nyine abahungu biyanimira ngo twe dufite ngo amazu, amamodokari, bavuga ngo dufite buri kimwe, ariko ugasanga kwa kundi byahehe. Kandi genda gusezerana ko utazigera wicuza rwose. Reka. Ntabwo uzigera wicuza. Rero ngiye mfite gahunda yo kwica mu mago tukabana, ntabwo si bitari kumbyarira ko chérie, chérie, ako chérie na keza disi, ariko twarebanye mwana. Cyambabariye ukandeba mu maso ko kuri keza se ntubizi kuri keza. Reka nanjye ntabwo ndi inkwakuzi, nta nubwo ndi inkoko, cyangwa nta nubwo ndi n'igisiga, nta nubwo nsa n'inkono iteka, ariko njye ndi umusore mwiza nanjye, sibyo? Ariko ubundi urabona wampaye umwanya wancika, ubwishije ukuri, urabona wancika. Sereveri ari hehe? Sereveri ari hera? Yaje, banguka, banguka. Ihangane, ihangane kabisa, ihangane. Ukura ibyo bintu byawe, ntukazajye uzana bitewe n'ibyo uzana ibiki. Umukiriya arakasa. Birakonje se? Irakonje. Pfundura agaswere. Yeah. Se umuseriveri wabazanye n'ibwoko ki? Usukire se. Sérieux? Uyu mugabo ra. Kiriya, ihangane. Se ko Ihangane. mbona apfunduye nk'umuntu? Umuriro wari wagiye. Ntabwo seriveri azi gusuka inzoga. Ubundi wowe ukora hano? Ya, cyane. Ko mbona uri buriragire ayo nakwishyura, yibuka se? Ayo wanyishyuye? Eh. Wari wanyishyura se? Ugiye rero, si unyakiriye se bugiye? Ndakwakira, uraza ahubwo kunyakira gutyo? Hasi twa ubundi ni gutyo usuka inzoga? Ya. Iwanyu barabizi ko usuka inzoga gutya? Eh. Cyangwa na boss urabizi? Oya, naribi. Sawa Naribi. rero, komeza ngaho mva mu maso, genda akira, akira kano kantu. Urufunguzo rwawe. Cyangwa ukihorera ko karaba kari ahangaha. Shu, uno muntu ureba ukuntu asukiye inzoga mwana, wabibonye nawe? Okay, tumwe. Ufite ideni. Tumwe nyine. Utangiye kuyimenaho mwa, nawe usigaye unywa nka bucura. Uko biba bimeze. Haguruka winyambire kuko bari ko njye na mukanya barazana n'icyo kurya. Kandi tuba tugomba kwiyakira nk'abasore beza, sibyo? Haguruka nyine kugira akantu keza. Oya, buretse haguruka nyine. Bajya bavuga ngo ijya guhera ku nama, ijya gushehera ku nama. Haguruka gato nkwereke. Kugira ngo banze ndeke. Gute? Keya zigushaka ni Mukore ka kirisesi gira gutya, fata hano burya, ukora gutya, kuki uri guhagarara hirya? Nanjye ngiye kugufata gutya. Wari umeze neza rero, akeza byiza. Ngaho twicara. Turi ku Mana. Twicare nyine. Sha, uwakubyaye ntabwo Uzi ko nkubita yakubeshe. amazi. Uwakubyaye sha ntabwo yibeshe pe, ni wowe mugore w'icyitegererezo mu bagore bose nagiye mpura nabo. Yeah. Ndagutamira ijoro, umva ndaguhake, ndagushimisha, ariko by the way wanyiteguye hano se sha, harimo agaki shyura hano, harimo agaki? Akagifuti. Akantu se wanzaniye? Oya, buretse harimo akagifuti nshaka guha. Ariko banza ujye muri phone yawe turebe niba utarancira. Phone yanjye se? None se niyo igaragaza ko umuntu aguca inyuma? Ariko reka ngufashe, dore nabonye hano haraje isambo da. Reka ngufashe rwose. Naho mu by'ukuri reka nanjye nahoze ndi umugore, nubwo wenda nabiretse nkabivamo, ariko nahoze ndi umugore, nzi ukuntu ubushobozi bwose buhenda. Hano handitse gute se? Ese nizi ryari ko nizi ikigoroba sha, ko byancanze? Charity. Ariko nta kibazo. Nibagiwe ko ntuzi mfashe. Bose de fagitire. Soma gake. Fagitire. Sinaga ki? Uzanye fagitire? Iyo fagitire. Nakubwiye ngo bino bintu ntukazajye ubizana hano byambaye ibintu Nta binini. kibazo, mumbabarire, I'm sorry. Ese ubundi reka nkubaze mwana, kuki abakiriya mudufata nk'ibintu? Mbabarira, mbabarira boss, mbabarira kiriya. Ko ndi kumwe n'umugore wanjye, uri kuzima? Kiriya, mbabarira. None se iyi fagitire, ibirayi biriho, hariho burushete? Ah, urabona ibi byose ni Genda ubiyandike neza hano. byanditseho. Hano baduha, hano twanyweye amacupa atatu, genda nyweye amacupa atatu, nywa nka fanta ebyiri, siko bimeze? Ni ukuvuga ngo urishyura Oya, buretse. ibyanditseho. Buretse. Kiriya urishyura Ndishyura. ibyanditseho. Amafaranga arahari, ntugire ikibazo. Hano mfite umugore w'umukire kazi. Genda ushyireho ibirayi, mwishyura amafaranga yuzuye. Ni ukuvuga ngo kuri fagitire nongeraho ibirayi? Yego. Okay. Yego. Nta kibazo. Ubuze kugaruka hano bizanye ubundi nyishyuze we fagitire yuzuye. Nta kibazo. Ntuze mu maso kuko twatanze fagitire, nabwo twatanze komande. Shaka ko inzoga nazo ni akasamutwe. Shuma, wari umeze ute se? Ndi keza pe. Koko se? Kamubwire, ndashaka kumva, ndashaka unyereke ukuntu uzajya ufata neza turi mu rugo. Wowe ibyo ubinkorere, unyereke ukuntu uzajya ufata neza turi mu rugo. Kuko ngewe ndwara imitsi, ndwara inyama, nkeneye ko uzajya unkora aka massage, sibyo? Oh, ushaka ko mbikwereka? Yego, kugira ngo ubone ko uzambera umugore mwiza. Yego, ushobora binyereka da, ese mubeshye? Akazi. Urabinyereka. Ye. Serveur we, ibyo birayi birese, twagiye, nta kibazo. None hasi ma. Ubu urabinyereka neza, ikibazo binyereke nyine. Se wankora massage gute? Ye. Maze mari. Ye. Urabinkora da. Urakomeje se? Eh. Urabinkora aka massage. Okay, Nta amavuta ya massage ari he? Uyakoresha wenda, reka ubinyereke ko uzabishobora. Uyikoresha intoki gusa ariko, Intoki gusa? Eh, intoki gusa. Ari ibyo ushaka? Cyangwa ngaho ndetse ndahoze mu tumwe ngaho ugira nka boss. Boss. Uranyishyura ariko? Nkwishyura gute kandi wishyura iwanjye? Ari ngiye kugukorera massage. Ushaka massage se? Ko numva uri guhanda se? Si ubundi mu ntoki zawe ni ibiki mwana? Icara. Urebe. Urahanda we, urahanda pe. Icara gaswe. Ngo nicare gaswere? Icara man. Ega Buretse. man. Barabizana mu kanya, ntaribi. Icara. Eh, masara neza ko kutamasa n'inda yanjye n'amabere yanjye. Amabere se, amabere wowe mbona cyangwa mu gatuza? Mu mabere yanjye n'inda ndashaka kubikoraho, mu bitugu ho yihoreye, ntacyo bitwaye, masanga akunda. Rero nawe urimo urangora, waretse nkakora ibyo. Ukore, kora mu matwi. Nyine reka nkore ibyo nzi. Ukore no mu misaya no mu matama, ahantu hose. Eh. Ko mbona utangiye kuzana imvi? Imvi ni iki? Uri kunshukisha, buretse, uri kunkaresa cyane. Ngaho cyane twegereye kwicara aha ngaha. Twereke. Icara njye mbikwereke. Gira gutya. Neza, iyi niyo massage Murana wavuga. natangiye nyine mira neza. Eh, Kuri ku nyama diwe. Yawe nyumvira ari kumbwira ngo Uretse nyine. ndahanda, man, kumbabaza ntabwo ari uko bakora massage. Have icara. Uretse nk'umukwereke. Oya, reka, reka. Reka tujye no ku birenge. Oya. Ufite n'ibibero byiza. Icara man, ngaho icara, icara ngaho byarangiye. Okay, urakoze, urakoze, ngaho rekera man, icara. Waretse. Kamase nano mu mutwe. Oya, mu mutwe yihorera man. Ibi bintu urimo ukora bibaho mu kabari niho bakorera massage man? Mbonye nkurabure. Reka, reka. Mbaze. Man, ujye Uretse, uretse nkubwire nyine. Wapi? Ugenda gake. Man, mu kabari ntabwo ariho Umugore ko bakorera wagira ngo ni massage. icyorezo. Ubu se urabona mu buriri uzanshobora wewe? Urabona uzabikora neza? Okay. Wagiye neza tukabikora It's neza. okay, ntacyo wansohokanye, ngaho basi byihorere. Reka nkwereke rero. Umva nkubwire. Uretse kwicara, nako uretse kugenda, ube wicaye gatonya, none nkuzane ya komande ya kabiri kugira ngo mpite nishyura rimwe, bize tugende. Sibyo? Man, n'ubutaha ujye uba sérieux. Ngwino nyine wicara hano. Nyine ndekura nicare. Yicara. Ubutaha ujye uba sérieux, mu kabari ntabwo ariho bakorera massage. Ikindi, ntabwo ari umugore muzabana uzaguha ke, uzajya ubimenya ko Urabona ukuntu ndi azi akabogari. gutanga care. Bogari, niyo mpamvu se wakuyemo umupira man? Reka buriya njyewe narakubeshye, nabikorera ahangaha. Ambara. Nabikorera ahangaha buriya. Buriya ukuntu nongeye ndi kumva no gushagarira, noneho ngiye kumva ngiye nagushatse bya danger. Ndi kumva ngishushe bya danger. Ntacyo, ngambara nyine, ngambara. Guteze kandi hano ngomba gufata akayaga, nta bya danger rega. Shore, reka ndagukunda cyane. Mbega umugabo mfite! Ngaho ambara, ambara se. Ubwo zirasetsa nubwo ujya undakazamo gake. Ngaho rekera aho, nabibonye. Wakabonye nawe, binkorere rero. Ubundi komande man igeze, njyewe sinzi Ya niba komande. Ubundi wansohokanye waje kumbwira ibice ubu ngubu hano nta kintu cyo kurya. Ako sha, namwe muradukonsoma mugakabya. Nta ribi, reka mu kanya barayizanye, mu kanya nta kibazo. Wanyweye ariko ntabwo urarya, n'ubundi urarya nabizi, nanjye mba nkeneye Bigeze kurya. Hese biraza ryari? Biri mu nzira, barimo kubikurikirana, ariko shyira Isaha mubaze yose ishize cyagiye uvuga nguhamagara. Komande, komande, komande. Si ubundi reka ukunda iki? Ukunda ifi, ukunda inkoko, ukunda urukwavu, ukunda ifi, ukunda igifyera, ukunda ibikeri, ukunda kuko twebwe hariya hirya twajyaga turya ibikeri hariya mu Bushinwa. Muri ibyo byose n'icyo N'ibyiyoni. wateganyije? Nateguje hari ibirayi bijya bateka mu bwoko bwa kizungu. Nibwo bagiye kubizana, ibirayi bya kizungu. Ibirayi bya kizungu uraje uhita ubibona nyine tu, sibyo? Mangisi uzi ibyo ari byo? Mangisi uzi ibyo ari byo? Ni utuguru tw'inkoko bahekenye bagakanjagajanga ngo cya cya cya. Kugira ngo nsaze. Ariko none reka mubwire, sibyo? Ukumva? Man, komande igeze hehe? Mva mubwire- Ndakomeza kunywa nariye, man. Mva nyine nkubwire akantu mfashe, sibyo? Kahise. Haguruka nkwereke. Oya. Nyine bagiye kuyizana. Urampagurutsa buri kanya, buri kanya, man. Nyine, mva nyine Oya, nkubwire. reka, reka. Bagiye kuyizana. Ntabwo nongera guhaguruka. Ibyo kurya biri he ngo turye, umbwire nyuma? Njyewe Okay, nta kibazo, reka nkubwire, sibyo? Bakuzana akandi gafanta, noneho bahita bazana iriya komande yindi, sibyo? Fanta imbere nazinywereye, nazihaye, komeza. Niko ukeneye kurya nyine, ndabizi nyine ko ukeneye kurya. Mu kanya bigiye kuza. Hari akantu k'urukundo nshaka kukwereka ngiye ko ngukunda, sibyo? Kanyuma bahita bazana ya komande, kandi ndabikwijeje nta kintu na kimwe uri bwicuze turi kumwe njye nawe. Haguruka gato nkwereke, bimfashemo. Ntabwo nongera guhaguruka. Ntabwo bigoranye, ni akantu gato cyane. Ubwo ari wowe n'iza massage zawe. Oya, ntabwo ari massage. Babarira, Reka, reka, ntabwo ari massage. Ubundi uri sérieux, man? Ndi sérieux. Mpaguruke nitahire se? Oya, Wanzanye kwirirwa unyicaza umagurutse. Reka nkuko bigenda, ndi sérieux, sibyo? Man, nditahira. Tegereza hano reba, aya si amafaranga se? Ngaho ambara. Nyine reba hano amafaranga. Ambara nyine, umbwire ibindi wambaye. Nose waje kumurika Urahita man ako ubyemera. gatuza kawe hano? Kukamurika gute se kandi njye ariko nteye? Ndabona nambaye. Ute se? Uko uba biteye nyine bisaba kubinyereka hano se? Ngahaguruka, haguruka nkwereke. Funga ibyo bipesi, man. Haguruka ariko nawe Humvikane, ubifungire se ubundi. ambara. Wowe ntabwo uri umugore wanjye? Ambara nyine. Nyine. Bifunge. Bifunge nawe umariye iki se? Ubundi urabifunga. Abagore ko mbona mwese mwataye umutwe, murabona muzabubaka. Mfungira kajya unyegera nk'umukobwa unkunda. Mbese ndabifunga gute nakwegereye? Man, ijya uba sérieux. Nyine Reka bikore. nkwambike, wanze kwiyambika. Kuki wigize umuntu utajya ukorwa? Man, reka buretse ngufungire. Urumva se? Guma hamwe ngufungire ibipesi. Nimba ari ukuri keza sha, uba wananije pe. Bizose bisobanuye ko, man, wamenyera. Reka ngufungire. Ngiye kunyicaza umagurutsa, unyicaza umagurutsa. Komande watumije iraza ryari? Kandi igiye kuza. Ufite icyo kibazo ariko? Ndahambara gutya. None reka nkwereke, ngiye guha ka kera kara gutya. Man, iyi mikino ngiye Gira nyine gutya nkwereka ka kera ngiye guha. Man, hari komande cyangwa nayo? Kandi bagiye kuyizana, abatumije. Ntabwo iyi mikino nyikeneye. Nyine buretse mubwire, bagiye kuyizana, ntabwo turi bugiye hano. Niba uvumbura amafaranga nayo ndayishyurira ubusa. Ihangane uhindukire nkwereka agakera kanjye. Ngaho icara hano nyine se, Ariko man, bite byawe? Biki? Ndashaka kuguha akantu keza kubutse, ndashaka kuguha akakeya customer care, nyiguhe customer care nziza. Ihangane. Ufite amafaranga? Ndayafite pe. Nese hingeza hano urebe, hingeza hano urebe, reba amafaranga ariyo, amafaranga arimo hano, cash zino iko mimi na pesa. Ngaho hindukira nkwereke, hindukira. Niyo, man, niyicarire. Hindukira nyine nkwereke. Ndarushye. Nyine buretse nkubwire. Ndarushye, man, uri Banza kunyicaza umagurutse. Banza unywe nyine nguhe gato. Zana aho bigeze ndinywesha. Banza unywe. Wari kuranyine, man, waretse Umva nyine nkubwire. kukugora. Umva se nkubwire, umva ye muko, umva nkubwire muko, nyubaha nka boyfriend wawe, sibyo? Ntabwo turi mwihangana mu rukundo nawe, ntabwo turi mwihangana, siko bimeze? Hindukira nkwereke akageste gishaka gukorera urukundo. Kajyanye n'iki? Kajyanye n'urukundo rukundo. Naho ibyo natumije byo barabizana, nta kibazo. Binyereke, igira ukundi kuntu binyereka, ariko utarinze kumpagurutsa. Njye man, nkeneye kwicara. Uretse kwicara. Nkeneye Ese kwicara. kwicara, icara. Uretse nkwereke nyine. Wapi man. Uretse nyine, hindukira nkwereke. Wicare. Yego. Uretse tugenda gake ko nukiye intebe, wagiye ubanza ukubara abantu. Njye ninjye mu rugo ugomba guha intebe. Niba ninjye waguhagurukije, ihangane uze mwanga intebe. Niba wanze gukora ibyo nagusabye, ubwo nyine ufunze umutwe. Mi Kubaka intebe bizanakugora. nicare, mi intebe nicare. Kwanza ndashaka ko bino bintu birangira amahoro, ukagenda nkagenda, kuko nabona ntazi gusohokana igifura, ntabwo biba bishimishije kabisa. Igifura. Gusohokana insibika ntabwo ari sawa. Okay, seriveri ubundi ari Ndabinaje. Romani seriveri. Ndabona uyu mutipe ibintu yajemo atabizi. Njyewe ntugire icyo umbaza, ndigendeye. Byagenze bite? Mbaze. Wambaye n'izina ry'Imana. Ibyanyu byo n'ibindeba. Ibaze n'izina ry'Imana, si ubona ukuntu umeneye inzoga? Oya, Oya, buretse. Reka, reka. Ukora hano. N'ubundi sanze muri gusakuza. Buretse. N'ubundi sanze Nyene muri iyi nzo si ubona ukuntu umeneye inzoga? Mbabarira, Okay. mbabarira utaneza. Nyene buretse. Mbabarira, mbabarira musabye. Ngaho mwishyure Utananeza boss akanyije. Mwishyure tugende. Mbabarire, munyishyure amafaranga mu cyubahiro cyanyu. Wishyure tugende. Mbabarire. Wishyure tugende. Ba rero uko ni ibintu. Mu fagitire, zenguruka, ariko wizenguruka, uzenguruka yigira muri fagitire. Mva ukuntu ibintu bimeze, njyewe ntabwo ndi bwishyure iyi Ni fagitire. ukuvuga ngo njyewe ntabwo ibyanyu bindeba, ikindeba ni amafaranga y'umukire. Okay, nagira Iyi ngo business si nkumenyeshe yanjye, ko ni ngiye, iy'umukire. kuko ndi Nta mafaranga kubona ashaka. ibintu wanzanye Dore mu man fagitire ntabwo ngiyi. ubizi. Fagitire ngiyi. Man, vuba sérieux n'ikindi Fagitire gihe. ngiyi. Ikintu mbaza. Ndishyuza nde? Uyu Ndishyuza nde? nguyu Ayacika ute? Uyu nguyu niwe wanzanye aha. Ndishyuza nde? Baseriye, Nkeneye man. amafaranga. Niwe wanzanye aha ngaha. Shyuza umutipe man. Ntabwo ari ntabwo Mwe ari mu biganire, ngenda mwishyuza mu biganire, mwese mwakosomeye hamwe, mwese mwakosomeye hamwe, mwakosomeye hamwe. Kanigendera, ibyo ngibyo ni ibyawe. Ntabwo ucika se, urambaza iki? Kandi ariwe wansohokanye. Ninde wabintumye mbere? Utangiye kunyakara Nyine ko ninde ntabwo wabintumye mbere? Ninde wabintumye mbere? Ariko umugabo niwe ugomba gutanga raporo. Ni ugomba gutanga raporo, ni nawe ugomba kwishyura, ni nawe ugomba kumenya uko ibintu byose byagenze. Hano hari ikintu mubeshyiramo kuri fagitire. Ngaho nyishyura inzoga yanjye umenye, ibindi nkishyure. Yishyuza inzoga yanjye umenye, ubundi nkwishyure, apana kuza Ubwo ushatse impamvu zo kumena inzoga ze kugira ngo utanyishyure. Umva nkubwire wa mugabo we, nimba uri n'akagabo, iyi business uri gukinamo si iyanjye, ni iy'umukire. Nanjye mfite uwo nkorera. Ugomba kwishyura ayo mafaranga ari kuri fagitire, ibindi biza nyuma, ibindi biraza nyuma. Uzi ko abaseriveri Ibindi biraza nyuma. Uretse mubwire, uzi ko abaseriveri musike mutumenyera mwana? Bamenyera uti? Umugore ni wasohokanye. Twari twavuye ko turi bukatana muri lodge, none ku bintu Ariko ambwiye yuko atari bume n'akabizu, ambwiye yuko tutari butere imbere. Ibyo birandeba. Ni gute usohokanye ninja nta mafaranga ufite? Ni gute usohokanye ninja nta mafaranga ufite wa kagabo we? Nje ibyo ntabwo mbyumva. Wumvaga ari uri bukwishyurire na wowe icyo abaje kugukosoma, ntabwo nta muba agufitiye. Rero ugomba kwishyura, ni nawe wantumye, kereka iyo ari we wantumye. Wisakuriza, Ni wowe ugomba kwishyura rero amafaranga ari kuri fagitire. Wamvuye imbere. Ariko bityo byawe, ugomba kwishyura amafaranga, ugomba kwishyura. Iya nushaka uyambura ute, ugomba kwishyura aya mafaranga. Toka. Aya mafaranga ugomba kwishyura hano. Imbere, ndakwiyamika ntongere. Ugomba kwishyura hano. Ntabwo manze mfunge kano gabora. Rero reka nkubwire mwana wa musore we, sibyo? Nimba uri umukozi wa hano, nimba uri umuseriveri wa hano, kirazira kumenyera umukiriya. Niba njyewe umeneye inzoga uje nonaha ukaba uri umugore. Umva. Oya, Wibikomeza, wibikomeza. Tubyihorere ariko. Wibikomeza. Tubyihorere ariko winkaga, Nyine man. wibikomeza. Uzi ko ugenda Umva, kumara ariko wibikomeza. Tubyihorere ariko wagira. Jewe wibikomeza. Inzoga wamenyereye. Jewe ibyo ndi kukubwira ni business, ni business. Inzoga Ni wayishyura. business. Inzoga wayishyura. Ni business umukire. Oya, inzoga Jewe wayishyura. mugomba jewe ndatabaza, ndatabaza, jewe ndatabaza, wibikomeza. Jewe ugomba kwishyura ayo mafaranga. Amafaranga ugomba kwishyura. Uretse wakira. Jewe ugomba kwishyura, ugomba Umva koko, kwishyura, jewe ngwino ugomba hano. kwishyura. Byari prank, agahambirwa. Reka mwishyura amafaranga yawe yabuze tazadakarira sha. Ngwino nishyura amafaranga, byari prank. Ngaho zino ya telefone nishyure. Nizana. Dore agakode ni akarata. Amazina si Bizimana? Ni Bizimana. Urakoze cyane. Urakoze, sawa. Ocamo Sawa. kabiri.